Reka tubasuhuze mwe mudacikwa n'iki kiganiro ndi Warore Cleophas twakiriye kandi muri aka kanya umwanditsi turi kumwe Dr Rusa Bagirishya ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Igitabo cyawe wanditse wakise l'impérialisme sur le dos de l'Afrique. Umuntu asomye iki gitabo yatekereza ko hari icyo upfa n'abazungu. Kirahari? Ntacyo. Utangira igitabo kugera usoza. Umuntu yatekereza ko mu mutwe wanyu Dr harimo kuvuga ngo abazungu ni babi. Umuntu yaba yarasomye igitabo akabumva neza nicyo gitekerezo hame wari ugendereye. Ntabwo navuga ngo abazungu ni babi cyane ni beza, ntacyo mpfa n'abazungu kubera uruhu rwabo rwera ko ntabwo ndi umurasiste. Twebwe abanyafrika ntituri abarasiste, yindi umunyafrika ntabwo nanga umuntu nuko yera cyane yirabura. Ibyo ni by'abazungu nibo bazanye racisme, ariko system yabo niyo nanga. Kuba abazungu baratugize abacakara imyaka 400 bakadukoroniza imyaka muzi irenga hafi 70, bakaba barakize bakijwe na Afrika ikaba ariyo planete ikennye kugeza ariyo yari ikize mbere uko abazungu bageraho, ngira ngo nta n'umwe utabizi ko Afrika mbere muri Moyen Âge ariyo continent yari ikize ku isi. Byangora kugira ngo mvuge ngo ni beza. Uyu munsi ishusho abantu bamwe bo mu burengerazuba bw'isi batanga ya Afrika mu gitabo cyawe ugaragaza ahubwo ko ariyo yari ishusho yabo muri icyo kinyejana cya 12 na mbere gato. Uyu munsi bavuga ngo Afrika ngo ni wa mugabane w'inzara, w'intambara, w'indwara zidakira, mugabane w'ubukene. Ibyo ngibyo uravuga uti nibyo byari ibyabo. Exact. Nibyo byari ibyabo. Byabavuyeho guteba ibi by'abanyafrika. Urabona Afrika icyo gihe bari bakinnye, murabyibuka mwese muri Moyen Âge, ibyorezo byari bihari, indwara zari zihari, intambara zari zihari, mwese muri bukaragire do Santa. Abafaransa n'Abongereza imyaka 116 sinzi n'icyatumye bayita Santa, ubundi barwaye imyaka 116. Mwese muri buka peste noire, muri buka pogrom de juif, muri buka inzara zahateye muri icyo gitabo cyanjye zirimo zose, gushikaho barya ibyatsi, gushika naho baryana. Bagiye iyo bataza kugira ibyo bibazo bagiye gushaka Afrika ari uko babuze uko babaho iwabo. Bagira Imana bagwa kuri continent Afrika. Abanyafrika tugira ikibazo, twebwe dufite ikibazo cyo kugira umutima mwiza. Turabakira ikibazo. Yego, ni ikibazo twagize, nicyo kibazo twagize. Ndagusobanurira impamvu, kuko ntabwo baje muri Afrika gusa, bagiye no mu yandi makontina. Bageraga muri Aziya barabatwikaga, ibyo ngira ngo murabizi. Aba missionnaires bagize muri Japan barabatwikaga, muri Inde barabatwikaga. Nicyo tumwana nta mu Japonais witwa Cleophas. Twebwe tukabakira, ahubwo tukabaha ibyiza, tukabaha amagi, tukabaha amakoko, tuzi kuko hospitality yo muri Afrika irazwi. Babona ubutunzi bwo muri Afrika, barabutwara. Iyo babutwara gusa bakatureka, barabutwara. Noneho ntibabutwara bwonyine, batwara n'abanyafrika. Ntabwo nkuko nagusobanuriye, ntabwo bagize avantire baza muri Afrika gusa, bagiye no muri Amerika, no muri Aziya. Muri Amerika, igituma mvuga Amerika na Afrika nuko bageze muri Amerika muri 1992 ngira murabyibuka. Christophe Colomb ageze hariya Bahamas, yanibeshya ahita muri Yende. Nicyo tuma mu bitabayendiye les peaux rouges ntabwo ari abayendiye, bari abanyamerika ntabwo ari abayendiye, nta nubwo ari abamendiye comme vous le dites. Les peaux rouges bafite amarase yabo, abamaya barabica, barabamara, bishe 95%. Bajyana abanyafrika ku exploiter buriya butaka bwabo. Mu gitabo mugaragaza ko aho bageze nanjye vuga ngo hose, ariko haba muri Amerika, haba muri Australia, haba no muri Afrika, mugaruka ku ijambo genocide. Uvuga ngo uwagerageje wese kwitambika baramutsembye. Yego.
ni jenoside igendeye ku ngengabitekerezo, ni jenoside d'un conquérant ushaka ubutaka niki? ni les deux à la fois, arashaka ubutaka ariko n'ingengabitekerezo ko babonaga ko ari race inférieure. Ibyo barabivuze bose na Gilles Ferry ko ari abandi bantu batari race blanche ni race inférieure. Race blanche yitandukanije na humanité, uvuga ko ari race supérieure batameze nkatwe. Muribuka Montesquieu yavuga ati Imana n'ubwenge bwayo n'ubwitonzi bwayo ntabwo yakubahuka gushyira roho mu mubiri w'umwirabura ufite imishatsi crepi, ufite amazuru epate. Donc uwo muntu kumwica c'est pas un problème. Kwica umuntu utari umuzungu c'est pas un problème. L'impérialisme sur le dos de l'Afrique uvugamo ibintu by'ubwo ubucakara bwaje kuvamo n'ubucuruzi, ariko ukavuga ko umuntu gushyira undi mu buja n'ubucakara c'est pas qu'européen, ukavuga ko ari ibintu biri sa naho ari nature y'umuntu. Byaje kuba iby'abazungu gute ku buryo ari cyo utindaho hano, niba na mbere yabo no hagati y'abantu ubwabo abakomeye barashyiraga abadakomeye mu buja n'ubucakara, biba ikibazo cy'abazungu gute? Icyo kibazo mbaje ni kiza cyane. C'est vrai hariho esclavagisme, habaye ikintu kimeze nko kwitiranya amagambo. Donc abazungu nibo bashatse kugira ngo abe confusion. Nk'ubu par exemple nko mu Rwanda yahoze ubuhake bagashaka kuvuga ko ari esclavagisme, biratandukanye. Esclavagisme ntabwo ari ikinyafurika, slave iviwabo slaves. Biratandukanye ubwo bucakara, biratandukanye kutagira autonomy no kuba umucakara. Ndagusobanurira cyane cyane muri Afrika ni henshi nk'iwacu nk'ubuhake iwacu ntabwo bagereranya n'ubucakara. Jewe nuba clientelisme nuba nifite ubutunzi bwinshi. Ukoresha amagambo atatu. Wavuze esclavagisme, uvuga clientelisme, uvuga na feudalité. Yego, muri deuxième chapitre. Yego. Nivyo bihurira hehe bigatandukanira hehe kusanga bijya gusa? Biratandukanye. Reka mbwira ukuntu bitandukanye. Sinzi niba nahera kuri esclavagisme. Mbere kuri esclavagisme nta handi wabona ikintu kimeze nkayo. Mbari amagambo kubyitiranya. Esclavagisme irisangije. Habaho icyo bita razia, hafle. Bagatera, muribuka ko bateraga bagafata abantu ku ngufu, bakanaresista, barangiza kugira ngo bafate umu esclave umwe habaga hapfuye nk'abandi batanu. Uri umu esclave, ngufite nk'umu esclave, fite kuri wowe droit de vie et de mort. Shobora kukwica, shobora kukugurisha, shobora guca ukuboko, shobora gukoresha icyo ushaka. Nta droit ufite ku buzima bwawe na bukeya. Nibyo Montesquieu avuga ati esclave c'est comme un meuble. Donc ni nk'intebe, umu esclave ntatane n'intebe yicayeho. None bitandukanye rero na clientelisme. Umugaragu nuba afite umugaragu ari muri situation sociale économique iri hasi yiwanje, aranabikeneye rimwe na rimwe aranabisaba kugira ngo muzamure, nkamuzamura nawe akazagira igihe nawe aba shebuja nawe akagira umugaragu. Umucakara nta na rimwe uyu muntu ufite gihe sifite uburenganzira bwo kumwica, sifite uburenganzira bwo kumuza ko kugurisha abana be, sifite uburenganzira bwo kumugurisha. Biratandukanye. Muri Afrika habayeho abacakara, habayeho les prisonniers de guerre, twatsinda urugamba tukabafata rimwe na rimwe bakajya no mu ngabo zacu. Ibyo bintu byarabaye aho abasokuruza bacu bateraga batsinze umutware, ingabo zikabibuka, ntabwo zabaga ari abacakara. Iyo territoire twarayifataga tukagumana nabo. Biratandukanye na esclavagisme. Hari icuruzwa ry'abantu abacakara ryakozwe n'abanyaburayi, ibyo wise la traite transatlantique, traite négrière mu rurimi rw'igifaransa, ukavuga la traite orientale yakozwe n'abarabu nabo batunda abantu kandi bo banamara ibinyejana byinshi.
ukavuga n'izo ntambara zabaga hagati muri Afurika ubwabo, abarushira abandi amaboko bakabahaka, bakabagira abakozi babo, bamwe bakazagira n'igihe bakabashyira muri sosiyete uko bisanzwe. Yego. Icyo Afurika yahombeyemo cyane kuruta ibindi ni ikihe muri ibyo? Byaba bira byakozwe n'Abarabu, byaba n'ibyakozwe n'abazungu batwara abirabura babajyana muri Amerika guhinga ibisheke n'ibindi. Ibyo Afurika yahombeyemo cyane, ubucakara bwose ntabwo bwavantajaga Afurika, c'est vrai. Ariko transatlantique icyo yarushije Abarabu nabo bamaze igihe kinini, ntabwo batwaye abantu bangana n'abanyaburayi, kuko batwara kuri dromadaire cyane n'amaguru, ariko bari bazanaga amabato yatwaraga plus de 400 personnes, bazana amabato menshi batwaye ibihumbi byinshi batashaka kuvuga umubare wabyo. Noneho baragenda barabakorera panda iyo myaka yose binyejana bine, bamaze kugwiza kuko no kubukuraho ntabwo byavuye ku mpuhwe zabo, bamaze kugwiza habaye si production, batekereza noneho gukora revolution industrielle, gutransforma, bumva ko bakeneye noneho matière première cyane. Ubucakara basa n'abuhagaritse, ariko se n'abahagaritse nuko habaye ama revolution menshi, ama resistance. Ngira ngo muri buka Haiti niyo ya mbere muri 1804 yabonye independance, batsinze 3 armées, batsinze abespanyol, batsinda abongereza, batsinda armée impériale ya Napoleon bari igihangange, barayitsinda, bituma abantu bavuga bati ibintu by'ubucakara ni mureke tubireke, babolisa ubucakara. Napoleon aza kubusubiza, ariko nawe yaza kubukuraho. Noneho barahindura ati noneho dukeneye matière première, dukeneye na marché y'amaproduit yacu, reka noneho dukure b'instaurer colonisation, bati dukure matière muri Afurika, tubareke abanyafurika bahasigaye bazabe abakiriya bacu, bajye bagura ibyo dukoze. Dr Rusa, gitabo L'Impérialisme sur le dos de l'Afrique, nubwo dutinze cyane muri ayo mateka y'uburyo abantu bagiye bafata abanyafurika nkaho bakanagerageza no gusobanura ko atari abantu, mu gitabo uvugamo ko ibyo bikorwa bimwe usanga na Kiliziya yarabyemeye. Ni abantu babikoraga bava mu bihugu entre guillemets chrétiens, abakirisitu, ubona harabayeho ubufatanye bw'idini n'abatundaga abirabura, cyangwa n'abantu ku giti cyabo, ubufatanye buzwi officiel. Kiriya gihe Eglise catholique niyo yategekaga isi, sinzi ko mubyemera. Hari abatabyemera, hari n'ababyemera. Oya, biragaragara, birazwi cyane, ni Burayi barabizi, bavuga terrain lius, ubutaka butagira nyirabwo, n'ubutaka bwaga butuwe n'abantu batari abakristiano, no bakabakuramo. Ntabwo ari inventé pour l'Afrique, bwari ubwa kabiri rivugwa. Terrain lius, ubucakara umuntu qui a déclenché l'esclavagisme. Le 8 janvier 1454, c'est le bill papal de Nicolas V. Nicolas V yandikiye umwami wa Portugal Alfonso V ati mujye muri Afrika, mufate abanyafrika bose, mufate ibyo batunze, mufate ubutaka bwabo, mufate n'ibiri munsi y'ubutaka bwabo, mubagira abacakara pour l'éternité. Akabisobanuza iki? Yanditse akabisobanuza ngo ce sont les ennemis du Christ, les Sarrasins, non, ce sont les ennemis du Christ. Ayo ni amateka abantu bose yashaka. No, ibyo bivuga mu bishaka nabahaye date le 8 janvier 1454, tariki 8 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'54 Papa Nicolas V. Abo mugere mu bafate n'abanzi ba Kristo, les Sarrasins n'abanzi ba Kristo. Amateka aracyakomeza ubwo basabye imbabazi ku bwa Galilée, nta wamenya n'ibyo pariko babisabye imbabazi. Mais ça ne suffit pas, kubera izo mbabazi muri 2001
twagize intambara nk'abafricaniste je nabaye mu africaniste muri 2011 niho j'ai récupéré mon identité africaine muri 2011 niho niswe ça hanyuma conférence de Durban muri 2001 habaye bemeye ko esclavagisme ari crime contre l'humanité mais ça ne suffit pas pourquoi batashobora kwendamuniza c'est ça non on indamunize les juifs yego mu gitabo cyawe urabivuga colonialisme crime contre l'humanité ariko mu gitabo naragisomye ndakirangiza vous ne réclamez pas justice non pas encore ntaho warekramye uti ubwo icyaha kuko twari umwanditsi biriyansi spa kuko turareklama pour il y avait crime contre l'humanité esclavagisme barabyemeye colonisation ntibarabyemera turacyaburana tuzareklama ariko babanje kubyemera bavuga ko bari baje kusiviliza ni gute basiviliza ubwo bashaka ikinyarwanda cyabyo ni gute basiviliza kuzamura basanze deja mu Afrika hari amaeta hari amampire hari bien organisé basivilizaga badusivilizaga gute bo bari civilize gute ari bo higishiye gusoma no kwandika ba docteur niyo bataza twari kwimenya ndakubwira impamvu ibihugu bitakuru Ethiopia ntiyakolonijwe nabwize gusoma biriya nibyo badushyizemo twari kumenya byose tuba turi imbere gusumba hanga Ethiopia ntiyakolonijwe ntacyo tubarusha tembera muri Ethiopia baracyafite umuco wabo bafite idini yabo naho ari christianisme no kubemera Kristo ni nabo bayadabuse imbere ya Vatican ntabwo ari colonisation nta kintu na kimwe yatumariye tutari kugeraho badushubije inyuma gusa ku buryo no mu mitwe yacu twumva ko ari cyo batumariye nicyo bashaka ibi byaha uvugamo mu buryo sporadique genocide yakorewe abaherero n'abanama muri Namibia ukavuga ibyaha ngira ngo binagoye kubonera uko wabyita muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ukavuga bakanabyigamba ubugome na torture y'icarubozo ryakorewe abakikuyu muri Kenya kubona hari inyandiko ubwabo bagiye bivugira ati uwo muntu wari wivumbuye namuciye amatwi bavuga ariko nibindi birenze ibyo ngibyo kuki nta ba juriste turumva bahaguruka bavuye batarika ibi bintu ko bindafite des documents nibura ngo batangiye ibirego mu nkiko mpuzamahanga nakubwiye ikibazo mufite nawe ndagushyiramo mufite problème psychologique ni syndrome de post traumatisme kuko iyo umuntu afite iyo syndrome arabanza akumva ibyo bintu akidentifia n'umukolonisateur akumva ahubwo ari ku ruhande rwe ku buryo iyo tubivuga nk'ubu hari abanyafurika batakumva ugasanga ahubwo arabazungu turi kumwe gusa ikimpa amahoro giye kinezera ni Afrique mal partie l'Afrique mal partie sabyo warabivuze sinzi niba wemerangwa n'uriya muntu wabivuze ndamukunda uriya ni René Dumont yarapfuye malheureusement uriya ni umwafricaniste bo abanyafrika ikimpa amahoro nuko les Africains ne sont pas les maîtres de l'Afrique dufite famille africaine mondiale dufite abanyafrika babona ibibazo gusumbya abayituye za Guadeloupe, Guyane, Réunion, partout kuko na africanisme ntabwo yavukiye muri Afrika ariko mwebwe mufite ikibazo cy'iyo syndrome ntabwo ndi bugusubize umunsi ndabaza ibibazo gusa umuririmbyi kandi ugomba kuba atari na muto muri Afrika ndavuga kumenyekana gusa naho yemewe na benshi ndavuga interuro yakoresheje uramenya uwo ari we niba ujya wumva muzika yaravuze ngo tout change tout évolue seuls les imbéciles ne changent pas les ennemis de l'Afrique sont les Africains ngira ngo iyo citation docteur hari ikigomba kubikubwiye wakwemeranywa nawe ntiwemeranywa nawe afite nawe icyo yari amaze gusobanura yego ndabyumva pe je comprends les ennemis de l'Afrique sont les Africains ariko nuko uwo twita Africain ni umwirabura utuye muri Afrika urirabura utuye muri Afrika mais tu n'es pas africain kubera ya syndrome uri identifié n'umukolonisateur uri umunyaburayi c'est ça non uri umunyaburayi dufite abirabura muri Afrika batari abanyafrika ntabwo waba uri umunyafrika ya ntego yagezweho yo kuvuga ngo reka
Afurika abanyafurika babe muri Afurika Afurika atari iyabo. Exact. Nicyo bagezeho kuko nk'ubu ushobora gusanga umuntu w'umunyafurika ari hano muri Afurika akorera imperialism. Yes. Nacyo wowe yavugaga nyine. Arakora imperialism. Abana be bari Buraya, afite nationalité z'Buraya, afite si je vais pas citer le nom de quelqu'un, mais ntabwo bavuga ngo les Africains bari muri Afurika ngo ni abanyafurika. Abo ce sont les ennemis de l'Afrique, mais ils ne sont pas africains. Dushobora kuba turi kumwe nawe gutya turirabura twese, turi muri Afurika twese, ariko tudatekereza kimwe pour l'Afrique. Iki gitabo uvuga ko nta muntu ushishikajwe n'iterambere rya Afurika, kanavuga ngo ahubwo ribateye ubwoba. Exact. Ariko nanone abadukurikiye bakumva ibifaranga bihora bisukwa muri uyu mugabane mu mazina anyuranye, inkunga, imfashanyo, yewe hari n'imiryango ifite amazina y'ibitangaza kandi iba hano muri Afurika. Biriya byose kuri wowe Dr. none ni ukubeshya, ntawe bibabaje, ntawe ubyitayeho? Umbaje ikibazo cyiza cyane. Ibyo bifaranga, izo nkunga, ibyo bifaranga baduha, izo mpuhwe batugirira, ibyo bifaranga biba byavuye. Ni twebwe twagombye guha inkunga abandi, kuko ni natwe dufite urukundo. Bariya abantu baduha inkunga bazikuye hehe? Muri économie mondiale, 80% de l'économie mondiale iba muri Afurika. Afurika niyo yagombye gutanga inkunga. Muri sinzi uko nakita muri introduction, Afurika ikintu kituje kugera aho twagombye kugera, ikintu kitubaje gutuma inkunga, ikintu kitumye tusaba inkunga, kandi inkunga ni uburozi, kuko nta muntu ushobora guha inkunga pendant 56 ans. Ngo agume ngo araguha inkunga pendant 56 ans, umuntu araguha inkunga. Iyo nkunga kuko yakumarira iki? Wakonsa umwana wawe pendant 20 ans. Iyo nkunga nta kimaze na gitoya. Giye nk'ubu mbabarire kubivuga, bavuze ati duhagaritse inkunga mu bihugu bya Afurika byose. Ibi byanshimisha. Kubera izo nkunga ni cadeau empoisonné. Ni ukutuza kugera aho twakagombye kugera. Twumve ko tudashobora kubaho badahari. Ni nayo strategie yabo bakoresheje. Bakoresheje strategie zibiri kugira ngo tutageraho tugera. Twumve ko tudashobora kubaho badahari. Twumve ko nta kintu twageraho. Two gushyira hamwe ngo twumve ko nka Afurika par exemple ibaye solution. Nuko Afurika yabimwe barabirwanya, baraduteranya. Ugasanga ari syndrome de pays frères, ndangana n'igihugu duturanye cy'ikinyafrika, gakundana n'icy'Uburayi cyane n'icyo muri Aziya. Donc Afurika ishize hamwe twasaba inkunga y'iki koko? Icyo tudafite ni iki? Muri iki gitabo uvuga ko imipaka uko bayikase byatatanyije abanyafurika n'ubumwe bwabo kuruta uko byakabafashije. Nyamara baba ibihugu byigenze mbere bya Afurika n'ibyagiye bikurikiraho bicaye Addis Abeba baravuze ngo ntabwo tuzakora kuri iyi mipaka, byatugirira nabi kuruta uko byatugirira neza. None uyu munsi iryo yerekwa ryawe ko rihabanye n'uko bo babibonye bakanabitekereza bakabyandika muri Charité de l'Oiwa. Oiwa se ni iki? Ni kiriya yari cyo nyine. Oiwa ijya gutangira umunsi muri 63 uperezida ufite Boigny na Sédar Senghor mbere yo kujyayo baciye Paris. Sabo wumva baciye Paris, uzakurikira urebe. Bajya Addis Abeba. Bavuyeyo basubiye Paris gutanga raporo. Iriya Oiwa objectif yayo ari kugira ngo ntihazagire n'umunsi n'umwe habaho États-Unis d'Afrique. Pour moi Oiwa nta kimaze. Na Union africaine nta kimaze. Nizi intégration économique ntacyo zimaze. Kandi uvuga ko ahubwo nizikomeza arizo washimye Afrique de l'Ouest, uravuga uti yego bakomeje kuriya bakagenda biyubaka
byazagera igihe bigahuza noneho ya Afurika yunze ubumwe ikaboneka koko? Bitandukanye. Urabona Afurika de l'Ouest cyatumye sa n'uyupfa kumva ko igerageza ni uko iratandukanye n'izacu. Barashaka monnaie unique, nta ma frontière ahari, au moins ni étape. Ariko noneho izi ngizi zindi za OUR imba ikitwa ngo iki sinzi uko isigaye yitwa, nta kintu na gitoya bimaze bira byose byava bakabitazi ni d'Afrique byadufasha. Kuko ibyo ngibyo uzaye muri Chine, muri Asia ntabyo uzabona, muri Amerika ntabyo uzabona. La Fédération de l'Afrique niyo yonyine ya solution pour l'Afrique. Reka ngusobanurire urugero. Sigara ikibazo kimwe ariko banza usobanurire urugero rugaragara. Etazini zimaze gufata icyemezo cyo gushyira hamwe, Simon Beauvoir yabwiye Amerika du Sud, iriya mukunda kwita Amerika Latine, Amerika du Sud bakure Etazini d'Amerique du Sud, baramwangira. None urabona ubu ngubu ukuntu bitandukanye. Iyo baza kumwemera urebye ama potentialité Amerika du Sud ifite, nta bihuriye na Amerika du Nord, nta bihuriye na Etazini. Ariko kudashyira hamwe reba aho byabigejeje. Ababigi baza kudukoroniza baje bavuga principe ya union fait la force. Twebwe bazana division turabyemera. C'est ça. Reka nkubwire mbabare ntindeho, nakubwiye ko Ethiopia itakoronijwe. Sinzi igituma tudashobora kuyigana. Wibwira ko icyatumye itsinda abataliyani ari iki? Ni ugushyira hamwe. Buriya Yohannes 4 niwe Ras Mengesha n'umuhungu we niwe ari empereur, apfira muri Sudan. Isapfuye yumvaga ari ugomba kuba empereur. Hanyuma Menelik II aba empereur. Abashewa yitwaga Shewa ni yari itaritwa Addis Abeba. Abataliyani bazi ko badashobora gufata Ethiopia facilement kuko yari maze gutsinda intambara enye muri Egypt, kandi itsinda ifata intwaro zabo, bumva bafite ubwoba yuko bashobora gutsindwa. Baca kuri Ras Mengesha baramubwira bati, reka tuguhe intwaro urwanye Menelik 1 2 we dukorane. Ras Mengesha arabyemera, baramuha intwaro ajyana ihombe, baramuha intwaro nyinshi zihagije ku buryo ashobora gutsinda Menelik 2, we abataliyani bakaza bakoloniza igihugu. Hasigaye ibyumweru bibiri ngo batere, ajya Shewa areba Menelik 2 aramubwira ati, mon frère, ati abazungu bamaye imbunda zo kurwanya, ati ndazifite nyinshi, ati ziruta nizo twari dufite, ati none ati reka dushyire hamwe tubarwanye. Bashyira hamwe bararwanya barabatsinda. Nyuma baza gukoresha amasezerano bayandika ukubiri. Nicyo cyabateranije n'ubundi. Ibyo ngibyo bivuga mu gitabo. Ariko Dr. Rusa uravuga ngo Afrika ikeneye bombe atomique, ikeneye bombe nucléaire, des armes nucléaires. Dusobanurire impamvu uyisabira kugira intwaro kirimbuze. Ujya gusoza warabivuze. Nego ndakubwira impamvu iriya bombe atomique, iriya wavuze arme nucléaire. Aho arme nucléaire ni arme de dissuasion, ntabwo ari yo gutera gusa ifite n'uterwa. Arme nucléaire ntabwo ari yo gutera, ntabwo uvuga ngo Afurika igiye gutera ikindi gihugu igishaka wiki gusa. Iyo ufite arme de dissuasion ntawe ugutera, nishaka ibikorwa ntawe ugutera, nta kindi. Igituma bariya bazifite badashaka kundi azitunga bagira ngo nukubera iki? Nuko ntibazi nabo bavuga ko bishobotse bazikuraho ko ari mbi. Aho babivugiye ni kuva ryari. Iyo bateye Nagasaki na Hiroshima, ubu bamaze gukora iyirusha inshuro 100 ubukana. Barabivuga ko ntazi bashobora gukuraho. Ni arme de dissuasion, ntibashobora kuzitera. C'est vrai ngo ntabwo Amerika ishobora kurwana n'Uburusiya, c'est pas possible. N'iriya Corée du Nord ntabwo bashobora kuyitera. Donc iyo ufite iyi arme ni sécurité yawe, ntabwo ari yo gutera. Simvuga ngo Afrika igiye gutera. Non, je ne demanderai jamais l'Afrique d'attaquer d'autres pays, non. Hanyuma usoma iki gitabo ashobora mutaganiriye, ashobora kugisoza yivumbuye, ashobora kugisoza arakaye,
ariko arakariye cyane abazungu. yego Wanditse ushaka kurakaza abantu, wanditse ushaka iki? no nanditse ushaka kubumvisha en fait kurakarira uwo muntu warakarira abazungu yabaye nk'abazungu kuko njye ntabwo mvuga abazungu kuko hari abazungu b'abafricaniste turi kumwe hari ubwo bucakara bo reka nguhe urugero colonisation ntabwo ari twe twayirwanije muri conference de Yalta muri février 1945 muzi ko watsinze iriya ntambara bon babwiye ko ari isi yose moi je ne crois pas iriya ntambara ya kabiri ni Staline sinzi ko mubizi ni Staline wayitsinze wenyine bari abantu bageze imbere ryari nyuma plus tard kuko ni wari ufite ijambo rinini bakuriya conference de Yalta ni Crimea uyu munsi uzi ko Roosevelt yararwaye yarashigaje amezi abiri ngo apfe ariko kubera Staline yagendaga mu kagare bakabihisha ariko kubera Staline ari watsinze yaravuze ati muze tuyikorere hano Roosevelt bari mu nzira abwiye Truman uri amuramparashije ati cyo Staline avuga cyose muze kucyemera baragenda barakora conference bagabanaga Uburayi Staline atwaye igice kinini n'ubundi ariko barabwira ati gukururiza sebete numve mu bihugu by'abandi barabyumva ntabwo ari twebwe ntabwo ari Afrika yirukanye abakoloni kuri twari kubashobora noneho na Amerika kubera yari yarakolonijwe nayo babyumva vuba Ubwongereza n'ubwonyine bwari niyo premier empire colonial ariko nta mbaraga bari bafite uriya caco nta kintu ari kuvuga bavamo urumva rero ntabwo bavuga ngo navuga ngo umuntu arakarira abazungu bose ariko rakarira system rakarira racisme yabo rakarira kuriya kuntu batadukonsidera nk'abantu kandi bakibagirwa yuko twabaye abirabura twese pendant 350,000 ans c'est ça no Robertson ivuze twese no kuvuga abandi nabari abazungu nese twese nituva muri Afrika birasaba ubundi bushakashatsi kuzemeza ko abantu bose ari abirabura. Bien sûr, c'est le berceau de l'humanité, tout le monde le sait, non? Nous sommes tous africains. None se bavuye ho twese se hariya ville Ethiopie reka tuva ku muntu umwe simboni difference mu muzikura tuva ku muntu umwe waba mu Kristo waba mu scientifique tuva ku muntu umwe no mwabihakana mumbabarire. Urakoze reka tukubabarire iyo umuntu yanditse aba ari ukugira ngo abantu bajye impaka kandi mukuru w'igitabo ni ikindi ushoboye kwemeranywa nawe ntacyo bintwaye mutemera ngukandika ikindi uzaze nawe tukwakire nibiba ngombwa tubahuze mu gimpaka. Turamushimiye Dr Rosa Bagirishya l'impérialisme sur le dos de l'Afrique ati singamije kugira guteranya abantu ngamije gukebura gukangura ibitekerezo ngo umuntu wese atekereze ngo ariko twabana dute twubahanye batansahura ngo banansuzugure. Mu Rwanda tuvuga kwihesha agaciro reka dusoreza murakoze.